uru rubyiruko rurishimira ubumenyi ngiro rukuye mu kigo ngororamuco cya Iwawa urugera ku 2032 nibwo rubakuye inyemeza ubumenyi mu masomo y'imyuga inyuranye irimo ubwubatsi ububaji ubudozi ndetse ubufatanye bw'itorero rya ADP urusaga 500 rwize gusoma no kwandika ibi ndi kwiganga afite akamaro ko nzabikoresha mu buzima busanzwe bwo hanze urumva cyagiye cyo gukoresha ibyo byabwenge ntago kizaba kikiriho umugabo w'ubudozi ndi gukora ndimo ndanoga imyenda y'inzamu yo kwambara hano ni ahantu heza ni ahantu twiga umwuga ni ahantu ugera ukajya ukabanza kunyura mu masomo aho ukundisha igihugu ruvuga ko nyuma yo kwakura ubumenyi bwinshi buri muri indangagaciro z'umuco nyarwanda ubu rwicuza igihe rwatakaje mu biyobyabwenge n'ubuzererezi bagucicuza kubera ko hari byinshi natakaje muri icyo gihe kitari cyiza ngomba kugira gute kugenda ashira ku murongo nanone ngira inama yuko ngomba kwirinda kwegera abantu nari narasize twakoranaga tunywa ibyo byabwenge ntegeye ngashaka inshuti nzima akaba arizo nisunga kuko abarizo zibasha kungira inama nzima usanga ubu rufite icyizere cy'ejo heza kuko rusanga Leta y'u Rwanda yararukuye habi ati icyo tubizeza ni uko mutagosoreye mu rucaca icyizere ndagifite cyane gihagije kuko ngeranije ubuzima nari mbayeho nta n'ikintu nari maze kabisa ariko ubu ngubu ningera hanze nzajya mu kazi nkore mbashe kubona amafaranga nshaka umugore mbese mbone n'ibizantungira urugo n'umuryango mbere na mbere ndashimira umusaza Paul Kagame kuri we wangejeje ahangaya niwe wanabiduteguriye byose ndetse ngashimira n'abaturage b'igihugu cyose kuri nabo babishyiramo uruhare kugira ngo tugere hano uru rubyiruko rwibukijwe ko amahirwe rwabonye rutagomba kuyapfusha ubusa mu gihe rugiye guhangana ku isoko ry'umurimo Minisitiri w'urubyiruko n'ikoranabuhanga Jean Philbert Nsengimana yarwibukije ko amahirwe aharanirwa kandi arindwa uko amahirwe aharanirwa ni nako agomba kurindwa kuko icyo wita amahirwe uyu munsi utakirinze ejo gishobora kukuvira nk'ibyago amahirwe ufite yo kufite ubuzima bwiza uyu munsi uri umusore utayarinze inkumi ishobora kuza ikagutera sida ejo ukabongeye mu bibazo ni mu gihe minisitiri w'umuco na siporo Uwacu Julienne we yibukije ababyeyi n'umuryango nyarwanda gufata iya mbere mu guhangana n'ibiyobyabwenge kuko bibangamira ubuzima bw'abana n'umuco haza bwa bufatanye kugira ngo dukumire niba ngombwa ahangaha tujye tuhaza mu zindi nyigisho ariko tutabanza guhera ku cyiciro cy'abadaherana Sabune Olivier, Televiziyo Rwanda mu karere ka Rutsiro.